harimo n'abantu bishwe, navuga natanga urugero rwa mukuru wa majyambere witwa Karambizi Ridivari, yitwaga Michel, yicanywe n'umugore n'umwana. Karambizi Michel, hari abantu bigizaga nkana umusirikare akamurasa mu kirenge ku bushake, avuga ngo isasu riramucitse. Aha twavuga harya bita ku kigaraje Nyamirambo, umwe mu badamu babiri bahakoraga nduva yitwaga Maria Sinibuka neza izina, bamurashe mu kirenge. Natanga undi rwose barashe, nawe twaranahuye agendera ku mbago bamufunguye, uriya Kabera Asiel. Ndetse na nyuma yarakize, yanyeretse umurundi nyine bari barawumenye neza neza, harimo icyobo cya Kabutindi. Barekuraga amasasu nyine bakamurasa, bakavuga ngo isasu riracitse. Bagiriwe nabi, harimo abishwe, harimo abishwe n'indwara nyine nazo zagombye kuvurwa nka za macinya, nk'abo ngabo baga kuba Paul na ba Kamugunga. Hari abibaza batese ibingibi murabivuga ngo bimarire iki abantu? Nibyo Jonathan Musonera yasobanuye, amateka ni isoko y'amasomo akomeye cyane. Kuba Abanyarwanda tuvuga bakoze revolution y'itanu n'icyenda batarakuye amasomo ku mateka y'ingoma ya cyami ngo bakuremo amasomo y'imitegekere yabayeho yatumye igihugu kigera aho ngaho, ayo masomo batarebye niyo yaje kubashibukana muri 73. Kimwe nuko na Habyarimana nawe amasomo atakuye aho hose ariyo yaje kumuhitana muri 94, nkuko n'inkotanyi nazo amasomo zitakuye muri ayo mateka yose ariyo azazishibukana muri iyi minsi. Ni ngombwa rero ko ibi bintu by'amateka tubivuga tukabikindagira kugira ngo dusobanukirwe neza. Amubwira amuseka cyane ngo harya nawe uri umukono, ubumva mu by'ukuri ari ibintu biteye isoni. Y'amacakubiri na bwa bwirasi bushingiye ku bwoko uhita ububona ugasanga biranavuguruza ibyo warimo avuga, wumva mu mvugo arimo avuga ati nk'uyu muhutu yigira yagiye mu bajeje atari umujiji washaka. Yego. Mu by'ukuri narangiriza ahangaha mvuga nti Abanyarwanda bakwiye kumenya ko u Rwanda ntabwo ari igihugu gito, ni icy'Abanyarwanda twese, nicyo buri wese agifiteho uruhare. Icya kabiri, Abanyarwanda dukwiye kumenya ko umuntu ari ikiremwa ntavogerwa, kidakwiye kugira umuntu n'umwe ucyambura ubuzima. Radio televiziyo ishaka ijwi ry'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC. Uno munsi turi ku wa mbere tariki ya 28 Kanama umwaka w'ibihumbi bibiri na 2023, tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye inyito ingamba za Jenerali Habyarimana mu ntambara yo kwakira 1990, igice cya kabiri. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe ndabasuhuje, mukaba kandi muri kumwe na babwa na Sixbel Musangapfura na Jonathan Musonera. Duhere kuri Sixbel Musangapfura, nagira ngo Sixbel usuhuze abari batwumva. Ndagira ngo nguhereho Joseph Ngarambe, uracyahumeka muri aho ngaho muri Finland aho ngaho. Komera kandi urakagaruka neza mu biganiro hari hashize iminsi. Urakoze ni ukuri. Ndagira ngo nsuhuze na mugenzi wacu Jonathan Musonera. Komera. Murakomeye namwe aho ngaho iwanyu 6B. Komera. Ndagira ngo rero nsuhuze n'Abanyarwandakazi batwumva, cyane cyane by'umwihariko abarwanashyaka b'ishyaka ryacu ishakwe Rwanda Freedom Movement. Jonathan, urakoze muvandimwe Joseph, urakoze muvandimwe Musangamfura, muri intangiriro y'iki kiganiro. Reka mbashimire kuba mwabashije kugira ngo mutegure iki kiganiro, tubashe kongera kuganira n'abakunzi bacu. Shimire na Joseph wari umaze iminsi ari mu yindi mirimo ataboneka,
uyu munsi akaba yabashije kuboneka akadutegurira iki kiganiro nk'uko bisanzwe nk'umuntu mukuru ukuriye radiyo n'izindi nzego zijyanye n'itangazamakuru. Rwose ndagushimiye cyane kuko iki kiganiro cyari gitegerejwe n'abantu benshi. Reka rero nsuhuza abakunzi bacu badukurikirana kugira ngo baze dusangire ibitekerezo kandi baduhe inama nk'uko bisanzwe mu mahoro n'imigisha y'Imana. Murakoze. Ndagushimiye nawe Jonathan Musoni, nongeye gushimira umuvandimwe Sixbert Musangamfura nuko mwampaye ikaze kuko nayo imaze igihe kiri ntagaragara, ariko ubu ngiye kugaragara pe. Dufatanyije namwe, dufatanyije kandi n'inshuti za Radio Televiziyo Ishakwe. Reka rero dutangire ikiganiro ingamba za Jenerali Habyarimana mu ntambara yo kwakira umwaka w'1990 igice cya kabiri. Ku itariki ya 17 Kanama umwaka w'2023 Radio Televiziyo yacu Ishakwe yabagejejeho igice cya mbere cy'ikiganiro ingamba za Jenerali Habyarimana mu ntambara yo kwakira 1990, kikaba rero nsubiremo cyari igice cya mbere. Iriburiro ry'icyo kiganiro ryagiraga riti: kuwa mbere ukwakira 1990, inyeshyamba za FPR Inkotanyi zateye u Rwanda. Iyo ntambara yabayemo amarorerwa igihugu kitazibagirwa na rimwe mu mateka yacyo. Nyirabayazana ni impunzi z'Abatutsi zaheze ishyanga. Intambara na Jenoside yakorewe Abatutsi byarangiye hamaze guhunga abakubye inshuro zirindwi impunzi zari mu mahanga mbere yo kuwa mbere z'ukwa cumi 1990. Mu gice cya mbere cy'ikiganiro habayeho gusubiza amaso inyuma, hagamijwe kureba ingamba Jenerali Habyarimana yakoresheje mu ntambara n'umusaruro wazo. Uno munsi turasesengura birengejeho izo ngamba Habyarimana yakoresheje n'uwo musaruro wazo, tunazirikana ibiriho mu Rwanda no mu Banyarwanda muri kino gihe, aho bigaragara ko FPRDMA ya Kagame itakuye amasomo ku byatumye MLNDCDL ya Habyarimana yore ku Rwanda ikanarangira itsinzwe ku buryo bw'urukozasoni. Nibutse ko ushize shuti mu duteze amatwi mwari kumwe na Sixbert Musangamfura na Jonathan Musonera, nshimira cyane ukuntu bateruye kino kiganiro neza. Uno munsi rero nk'uko mwabibonye muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Sixbert Musangamfura na Jonathan Musonera. Tutabatindiye, reka mpijambo umuvandimwe Sixbert noneho atubwire ku buryo bunonosoye izo ngamba za Habyarimana, niki yakoze kuri iyo tariki, iki yakoze Habyarimana yihutirwa akerekana nyine ibyo yari akenyereyeho intambara ikimara gutera tariki ya mbere z'ukwakira 1990. Ijambo ni ryawe muvandimwe Sixbert. Urakoze cyane Joseph Ngarambe. Intambara yateye mu by'ukuri General Habyarimana ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika i New York, aho ndetse yanagiranye ikiganiro cy'umwiherero na Perezida Museveni nawe wari uhari, ku buryo biherereye ndetse nta n'umusemuzi bafite, kandi ubundi bari basanzwe bavugana bakoresha umusemuzi, ariko icyo gihe umusemuzi baramwihoreye baganira hagati yabo. Intambara ikimara gutangira nyine ubwo Habyarimana ari mu mahanga, ariko atanga amabwiriza nk'umuyobozi w'ingabo na kandi akaba na Perezida wa Repubulika, atanga amabwiriza ariko ahanini ayo mabwiriza yashyizwe mu bikorwa umunsi agera i Kigali ahindukiye, kuko ubwo yavuye muri Amerika anyura mu Bubiligi ajya gutabaza nyine ati ni mu ntabare, noneho arataha. Umunsi yageze i Kigali yahageze ku itariki enye z'ukwezi kwa cumi. Icyo gihe nibwo habaye, muri iryo joro habaye ibintu bidasanzwe, ubwo amasasu yaturikaga mu mujyi wa Kigali ninjoro, ijoro ryose bukeye, ndetse banatangiye gutoratora abantu muri iryo joro, batoratora abantu baje guhurira ku nyito y'ibyitso by'Inkotanyi. Icyo gihe abo bantu mu by'ukuri batoratorwaga
nabo birumvikana ntabwo ari abantu nyine bavuze ko bamwe ngo bafashe bari bariho bafasha umwanzi bariho bagira harabo ngo baravuga ngo hari naho bafashe ngo inkotanyi zari ziri zari zicumbitse cyangwa aho zahungiraga cyangwa aho zari zabitse intwaro ndetse nyuma haza no kwerekanwa imbunda zeretswe abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda berekana yuko nyina izo ntwaro zafatiwe muri icyo gitero cy'i Kigali ku itariki enye z'ukwakira 1990 bakerekana ko izo mbunda ari zafashwe mu ntambara yabereye mu mujyi wa Kigali noneho bakavuga ko abo bantu bafashwe icyo gihe ngo harabo bafatanye izo ntwaro zari zibitse iwabo hari aho ngo bafatiye inkotanyi zari zihishe icyo gihe bavuga inyenzi bakavuga ko hari n'abandi nyine bafatanye inyandiko n'ibindi ariko mu by'ukuri urebye ukuntu abantu bamwe bafashwe muri iryo joro abandi bakabiraramo ku manywa w'itariki ku manywa y'itariki eshanu na nyuma yaho gatoya ntabwo nyine bavuga ngo ni ibintu byaje bitunguranye ni ukuvuga ko amalisiti mu by'ukuri y'abantu bafashwe yari ahari ayo malisiti yari ahari batoratora abantu nk'uko rero ubushize nabikomojeho icyagaragaye ubisesenguye neza usanga muri mu bantu bafashwe harimo abantu Habyarimana yabonaga bashobora kubangamira politiki ye tuza kugarukaho politiki yari afite mu kurwana iyi ntambara cyangwa se ziriya ngamba yari afite abo bantu bakaba bari biganjemo abantu bo mu bwoko bw'abahutu bakomoka mu majyepfo y'u Rwanda barabatoratoye ku buryo barengaga 60% mu byitso byafashwe muri kiriya gihe cyo kwakira 1990 noneho batoratora abo bantu babonaga bashobora gusobanya mu gihe cy'intambara cyane cyane ko ingamba zari ziriho zari uko bahuriza abahutu bose ku kintu kimwe cy'uko batewe n'umwanzi w'umututsi nyine ko batewe n'inyenzi na Habyarimana madiskuri nabivugaga ati inyenzi ntagiye zitateye ku buryo rero icyo gihe abahutu bakeka ko bashobora cyangwa babonaga bashobora kuvuga bati nimusigeho ibisi byo abo ngabo benshi barabatoratoye barabafunga bafunga mu byitso babagerekaho urusyo bamwe bakavuga ngo bafatanye ibi n'ibi abandi ngo bamwe ngo bafatanye amasasu abandi ngo bafatiye iwabo impapuro nyine bandikiranaga ngo n'ubuyobozi bw'inkotanyi abandi ngo bafatanye basanze bacumbikiye inkotanyi byari ibintu byinshi cyane bavugaga mbese ku buryo iyo bikurikiraga wumirwaga ukibaza ukuntu noneho n'icyo gisirikare cyangwa n'iryo perereza ryakoze ryafashe abantu mu gihe kigufi cyane nk'icyo ngicyo abantu bagera mu bihumbi ndibaza mu 1608 abantu bafashwe mu kanya gatoya kandi bagafatwa mu mujyi wa Kigali abandi bafatwa za Butare abandi bafatwa hirya no hino mu gihugu ukibaza ukuntu iryo perereza cyangwa n'icyo gisirikare iyo kiza kuba cyari gishingiye ku kuri abantu bakoraga gutyo iyo urebye nyuma nyine ukuntu intambara yaje kugenda bikagaragara ko abantu yena mu byerekeranye n'amakuru n'ibindi n'iperereza nta gategi bari bafite ni naho nyine unabona ko n'ibi byose byari ibintu byo kugira ngo bafate abantu gusa abantu bari basanganywe bafite ku malisiti mu biro by'iperereza kugira ngo abantu bakure mu nzira ariko icyari kigamijwe yenda ndibaza ko yenda Yozefu waza kunyunganira icyari kigamijwe nuko bari abantu bagombaga kwicwa bagapfa bakava mu nzira bakagenda nkuko kandi bagapfa bakava mu nzira noneho ubwo hagasigara ikintu cy'icyoba mu bantu igihugu kigasubira mu maboko y'abasirikari noneho umuntu w'umusibiri wari wese ahari mu gihugu agashya ubwoba nyine akabyina iyo nyir'igihugu iyo yateye akaba ariyo yikiriza ku buryo rero iyo gahunda mu by'ukuri yaje guhindukirana Habyarimana igenda nayo kubera ko amahanga yarahagurutse imiryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu irahaguruka cyane cyane buryo ufashe abantu 600,000 mu gihugu cyane cyane ubwo benshi baturukaga mu mujyi wa Kigali ni abantu benshi cyane kandi ari abantu benshi muri bo bari barize abandi bakaba ari abantu b'abacuruzi cyangwa se b'abanyamadini mbese abantu b'abantu baba bagaragara mu bandi abantu bashobora kugira ijwi ryagera kure ntabwo rero wafunga abantu bangana gutyo mu gihugu kitari gifite
abantu bize benshi cyane ngo noneho wumve ko hari ahantu bitageze mu gihugu hose byarahageze bituma hazamuka n'icyo kintu cy'uko kuko abantu baravuga bati nk'abantu bari bazi bene bakavuga ati ndabizi neza ko mwene wacu yarenganye ndabizi ko arengana nta ruhare na rumwe afite muri biriya bintu wanareba n'ibintu bagiraga bavugaga rwose biba biteye ubwoba hari nk'ibintu byajyaga bisetsa abantu hari nk'umukobwa wakora kuri Radio Rwanda ndibaza yakoraga n'imirimo yoroheje rwose iciye bugufi noneho umukobwa witwaga Asumuta w'Inyamirambo bamufata bavuga ngo Kigeri niwe ari kuzarongora ubu mukobwa umwana w'umukobwa w'imyaka ndibaza ko yari mu myaka nka 20 yari muto rwose yari muto cyane rwose nk'umwana afungwa atyo mu by'ukuri ni ibintu mbese byari bibabaje ukurikiranye ukuntu byagenze yenda nibishoboka ntihaza buri kindi gihe twaza gukora nk'ikiganiro yenda kirebana n'icyo kibazo cy'ibyitso niyo kitaza muri ibiganiro turi dukora ubu ngubu ariko yenda tukazagikora n'ikindi gihe kugira ngo abantu bareme mu by'ukuri ko ikintu cy'ubunyamaswa cyaje gukomera kikagera no kuri jenoside ko imbuto yacyo kirageye ko ari ikomeye cyane ibirebye ubugome bwakoreshejwe muri biriya bintu noneho ukanareba yuko abantu bafashwe mu byitso ababonetse indege Habyarimana ikimara kuraswa bose barishwe ni ukuvuga ko mu by'ukuri nubwo amahanga yahagurutse bamwe bagafungurwa abandi nyine baguyeyo baguyemo barapfuye na tugamo yenda nk'urugero nka nyakwigendera Gakuba Paul w'i Butare Imana imuhe iruhuko ridashira nk'abo baguyeyo barafunzwe na Bakamugunga baguye mu buroko ahongaho nyine baguye mu buroko kubera kutavuzwa rwose bicwa n'ibintu bisanzwe nka macinya nyine mu buroko hari n'abandi bapfuye hirya no hino abandi rero baje kurekurwa habaye nyine habaye izo ngufu z'amahanga ndetse n'amashyaka ya politiki akaba akagera amaze kuvuka abantu bagasakuza bati abantu bafungiye ubusa bagomba gutaha abo bantu nubwo batashye bagumye kuri ya marishiti y'abantu bitwa abanzi ku buryo imiryango yabo yahise yicwa rugikubita rwose baricwa bavanwa mu nzira nagira ngo cyane cyane mvuge rero muri izo ngamba icyo kintu cyo kugira ngo I Kigali ariko wenda nahore kuvuga amazina amwe n'amwe y'abantu bafunzwe harimo nk'abahutu nabo bakekwaga icyo gihe nka Karamira Frodouard ndumva na Nuriya Mporanyi nawe yarafunzwe niba nibuka neza hari n'abatutsi ku bwinshi barimo Rando Dasingwa Rando n'abandi batutsi benshi cyane babamariye mu buroko mu by'ukuri hafunzwe benshi nyine i Kigali kuko birumvikana ko i Kigali niho mu by'ukuri byari bikomeye niho bafashe abantu benshi cyane ariko kuvuga ngo barakekwaga nyine ntacyo bakekwagaho bariya abantu harimo n'abantu bishwe navuga natanga urugero rwa mukuru wa Majyambere witwa Karambizi Ridvar yitwaga Michel yicanywe n'umugore Karambizi Michel hari abantu bigizaga nkana umusirikare akamurasa mu kirenge ku bushake avuga ngo isasu riramucitse twavuga harya bita ku kigaraje Nyamirambo umwe mu badamu babiri bahakoraga nduva yitwaga Maria sinibuka neza izina bamurashe mu kirenge natanga undi rwose barashe nawe twaranahuye agendera ku mbago bamufunguye uriya Kabera Asiel ndetse na nyuma yarakize yanyeretse umurundi nyine bari barawumenye neza neza harimo icyo cya Kabutindi bihari kuroga amasasu nyine bakamurasa bakavuga ngo isasu riyabacitse bagiriwe nabi harimo abishwe harimo abishwe n'indwara nyine nazo zagombye kuvurwa nka za macinya nk'abo ngabo bagakuba Paul na Bakamugunga hakabamo biranumvikana urabona gufungira abantu muri stade y'Inyamirambo ndibaza hari abantu mu ntangiriro banza harafungiye abantu bagera mu bihumbi nka bitatu muri stade y'Inyamirambo ku buryo abantu bavuga ko banyweshaga amazi inkweto zabo inkweto rwose bakaba arizo badahisha ikizi bakaba aricyo banywa nta biryo ntaki abantu baraho bameze nk'inka ziri aho ngaho indwara
indwara birumvikana nyine akarwara kahageze karirukanka ku buryo mu by'ukuri abantu bagezeho bagafungurwa bari barabacikacumi hari n'abakozi ba leta bafunzwe nk'abamunyambaraga Narcisse ndo baritwaga ku munyambaraga Narcisse abitwa baruhatana inyasi n'abantu bari mu rwego rwa ba directeur n'abakanyabugoyi bari bose bari bakiri n'abakanyabugoyi cyane n'abandi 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 yego gukomeza nyine navugaga yuko abantu bafunzwe mu buryo bw'ubunyamaswa ku buryo mu by'ukuri wabonaga biteye isoni ariko noneho watekereza ko ibyo bintu byari ikinamico ni ukuvuga ibyo bavuga ngo byabaye mu ijoro ryo wa kane rishyira wa gatanu ukwakira i Kigali nta byabaye nta wigeze atera i Kigali ndumva twari hari ibiganiro twigeze gukora kuri icyo kintu byinshi ndetse tunakira n'ubuhamya bw'abantu bari abasirikare nta gitero kigeze kihaba ntacyo cyabaye n'izo mbunda avugaga zari imbunda zishaje za kera berekanaga ndibuka mu bazerekanaga n'abantu twari twariganye harimo wari minisitiri icyo gihe harimo Mujyanama Theoneste harimo na Nkubito wari procureur Nkubito Alphonse Marie naramwibarije Nkubito Alphonse Marie arambwiye ati byari ikinyoma ni umuntu yari wari inshuti yanjye cyane cyane nabaje ati byari ikinyoma hari n'ubundi buhamya twabonye kandi bw'abantu babizi neza nka Colonel Ndengeyi nka Balthazar wavuze ati ziriya mbunda zari zimanitse ahantu nyine ari nk'umurimbo za mbunda za kera bamanitse ngo muri SM korosipurimiteri barazimanuye barazizana ngo n'izi nkotanyi zabateresheje bavuze ati izo mbunda zari ziri muri SM tuzibona nawe ahamya ko byari ikinamico ariko n'abandi bose kereka nyine abantu bamize isoni bo muri Mirende CDR niyo bakigerageza kubeshya beshya ngo ntabwo ryari ikinamico kandi nk'uko wabivuze ku itariki ya kane Habyarimana nyine aje nicyo yakoze cya mbere iryo joro nyine ahita ajya mu ayoboye ubwe iryo kinamico hari umuntu rero mu bakaraza b'ingoma ya Mirende CDR witwa Shima Mungu we rwose yageze aho nayica n'imirya aravuga ngo Habyarimana ngo kubera ubu niri bwananiwe gukwirwa muri brand ngo ajye ku Rwanda urabona karyo ka brand ni gatoya wenyine mu rwego rwo kuvuga ko hari urugamba ngo ariko ko byamunaniye kwinjira muri brand nyine ngo akareba ibindi ajyamo ni ibintu bisekeje cyane ariko aho yabikoreye hose mbese ni ikinamico tuzareba yakomeje mu bantu babeshya cyane Habyarimana yari ateye ubwoba ni nka bimwe avuga ko ngo yagiye kwa Kayibanda muri rya joro yakoze kudeta ngo noneho ngo bajya kumwica ngo akabatera jida akiruka ibintu nuko ikigaragara kigaragaza ko hari gahunda mbi cyane yihishe inyuma biriya byose nuko urabona barashe mu mujyi wa Kigali muri iryo joro bucya batoratora abantu babafungira kuri stade nk'uko nari mbivuze mbese abantu bariho bunyamaswa ku buryo abantu nk'uko nari mbivuze hejuru kunywa amazi abantu bafataga inkweto bambaye akaba arizo badahisha ibiziba bakaba aribyo banywa abantu batagaburirwa nta n'amazi bahabwa nta iki bari aho ngaho kandi Habyarimana azi neza ko ibintu byari ikinamico ariko icyari kigamijwe nuko abantu bapfa bagashira noneho hagasigara ikintu cy'ubwoba kandi koko intambara imaze gutangira icyo gihe ubwoba bwakwiriye igihugu cyose ubwoba bwarakwiriye noneho haza n'ibintu byo gutunga agatoki ku buryo uwo ari we wese wasanga afite impungenge avuga ati hagize untunga agatoki byanjye bya birangiye kandi abantu bazi ko barengana icyo kintu cyabayeho kugeza muri 91 cyatangiye gucogora ari uko abantu batangiye gukora amashyaka ya politiki bakaza kiri aho ngaho ukuntu bafataga n'abantu hari abo batungiye agatoki numva n'amatwi yanjye aho nari ntuye icyo gihe kukivugiza baravuga bavuga hari umugabo w'umucuruzi twari duturanye sinari nzi n'ubwoko bwe ngo umuntu ngo akunda kujya mu mahanga kenshi gutyo ngo akunda kujya mu mahanga kenshi ngo kandi rimwe ngo yari afite
ngo yari afite urugendo mu Bubiligi, ngo noneho ngo aza no kujya muri Amerika. Aramushaka aramura kuko nubwo yari mu rugendo ntibamubona. Ubundi bavuga uwitwa Kahabaye yaje no gupfa nyine, kumwe yavuze ko ababishwe abafashwe mu byitso kiriya gihe babaye babibikiye mu by'ukuri niyo bishe rugikubita muri 1994. Uwitwa Kahabaye nawe kukivugiza ari umusaza, sinzi ibyo yakoraga kera, ariko ari umusaza wiyubashye, ufite imodoka, ufite inka, ufite ibintu byinshi cyane, ntarya kukivugiza. Uwo Kahabaye rwose numvaga bariho bamurega, sinene nakamumenya, ntabwo nimpamaze igihe, bamurega ngo ifumbire ye y'inka ze ngo ayihe Abatutsi, gusa ngo biragoye kuyibona uri Umuhutu. Ikirego nagiye kubona mbona aramuhitanye, baramujyanye. Abasirikare bahise bajyayo. Noneho rero bavuga n'uwitwa Mariana bari baturanye, sinari muzi nawe. Mariana ngiye kubona mbona nawe baramuhitanye, ari igikecuru kinini kinini rwose, bagiye bagikandagiye hejuru muri bya bikamyo bimwe by'abasirikare, nawe baramuzanye yaramujyanye. Abo bose abenshi ubanza Kahabaye, wendi nibyo rero ko na Mariana nduva baramwishe mu 1994, baregwaga ubusa. Umva kuvuga ngo ifumbire ngo ayigurisha ngo Abatutsi, gusa ngo nta Muhutu ajya agurisha iyi bwite y'inka ze, cyangwa se ngo umuntu ngo yagiye mu rugendo rudasobanutse bakamujyana, cyangwa se undi ngo iwe ngo hanywerwa ngo n'Abatutsi benshi cyane n'abantu badasobanutse. Ubwo rero aho ngaho hari n'akabari k'uwitwa Hitimana Noheli. Ako kabari ke ngo ntikagiraga ibyashara bimushimishije, abo bose yagombaga no kubamara, kuko nyine babaga bamutwaye ibyashara. Urumva amashyari asanzwe yamarishije abantu, waba uri umunyanduga cyangwa uri Umututsi nyine ukaburagiye. Nibyo nagira ngo nkunganire, kandi ikindi cyo wanavuze kiri cyo, mfitiye na gihamya y'umuntu wagiye mu nama Habyarimana asaba gendarmerie yo gukora ikinamico ngo barase imfungwa. Yaranabaye inama yarabaye, hari umukoloneli wabyigize wabyanze wa gendarmerie ukomoka Byumba, nduva akomoka Byumba, n'inkotanyi zaramwishe n'umugore n'abana zimutsinda hariya za Kabuga, izina rye neza kuri kuryibuka ndarivuga. Uwo mukoloneli ari muri uwo yahise avuga ati ibyo bintu ntabwo ntawabikora n'ishyano, ariko hari abandi ntavuze bubitse bari bubitse imitwe aho ngaho nyine bashaka kumvira ibyo Habyarimana yasabaga. Nagira ngo nkunganire yuko kuko uwabimbwiye yari muri iyo nama, wambwiye iyo nkuru yari muri iyo nama, ko uwo mugambi wo kwica abari bafashwe nk'ibyitso wari uhari, gusa igitutu cy'amahanga wenda n'uwo nguwo wabyanze ntabishyire mu bikorwa, agatuma na bagenzi wenda bari kugira izo ntege nke bifata, hakaziramo n'icyo gitutu cy'amahanga, aricyo cyatumye abo bantu abenshi baticwa nako baticwa, ariko abenshi nk'uko twabivuze 1994 indege imaze kugwa nibo bahereye icyo gihe nyine ntacyo bari bakikanga. Byasaga nko kuvuga bati umubyeyi yarapfuye nta ugomba gusigara ku isi hano mu bantu atakundaga cyangwa se bakekwaho kuba batamukundaga. Naho kwari kukunganira Sixbert, nyine kuba hari gahunda yo kwica bari abantu ntawe ubishidikanyaho rwose, iyo gahunda yari ihari ku buryo ahubwo ikintu abantu ba Habyarimana bumvaga cyarabateye mbese cyari kibateye imbogamizi nuko bavugaga bati abantu iyo bahita bicwa muri rya joro nyine bikumvikana ko baguye ku rugamba. Nicyo kibazo abantu bavugaga bati ikosa ryabaye nuko batapfuye muri iryo joro, abandi bakavuga bati yenda iyo uriya munsi bawimura bakawushyira hirya gatoya noneho abasirikare bakaba bahawe amabwiriza ahagije. Jyewe n'abaye umunyamakuru muri kiriya gihe, hari n'abasirikare rwose nabajije nkavuga nti ariko kuko nti biriya bintu ntabwo ari ikinamico, abantu mwabafashe mushingiye kuki, mwabafatanye kuko igihanga nk'uko byitwaga,
umusirikare arambwira ati nuko utari umusirikare ari kuba ubizi twebwe ati jyewe urwego nari ndimo ntabwo nari mu rwego rwo kumenya n'impamvu n'icyo abantu bariho bazira jye nari mu rwego rwo gukora akazi bampaye ati ku buryo rwose icyo bari batubwiye twebwe ati nko mubona ari kumwe nabo hari wambwiye ati mubona ari kumwe nabo amabwiriza twari dufite nuko nihagira ushaka gutera amahane cyangwa se ugira ukundi yitwara no kumurasa twamurasa ati ubwo uburenganzira twari tubufite kimwe nuko n'umuntu warasaga umwe mu bo bagiye gufata wamukomeretsa hehe ntabwo bikurikiranwagaho nta kibazo cyari kirimo abantu bari batanzwe rwose niko nibwo bahamya genere nabonye kiriya gihe ariko iki tukigezeho nerekana ko iriya ni imwe mu ngamba zikomeye cyane Habyarimana yari afite muri strategy yari afite iriya iri kwisonga kuvuga ati abantu tutavuga rumwe ubwo cyane cyane yama abantu bavugaga bati abantu bakomoka za Gitarama b'abahutu bavugaga bati bafite baracyafite akantu kajyanye n'uko bene wabo twakwiye ku butegetsi muri 73 twabishe urwo gashinyaguro abo ngabo baratoratoye none hakaba n'abandi bagiye batera imbere mu bucuruzi cyangwa mu bindi bikorwa ugasanga abantu bafite ukuntu birwanaho abo nabo baravuga bati nubwo twakandamije abantu mu turere tunutu cyangwa mu bwoko bunubu hari ukuntu bagiye batambuka bashobora kugira uturimo bakora bashobora kugira ibikorwa bakora bibateza imbere n'ukongera umuntu akabasubiza kuri zero icyo kintu cyari kigamije kubiba ubwoba nyine nk'uko nigeze kubivuga kugira ngo intambara uko izagenda ikizajya kivugwa abantu bajye bakurikira buhumyi kandi noneho hakaba n'ikintu cyo kuvuga bati bati bizatuma noneho abahutu tubahuriza hamwe noneho intambara mu buryo bweruye ibe iy'ubwoko abahutu bose bashyire hamwe batahiriza umugozi umwe bumve ko umwanzi wabo ari umututsi wabateye cyangwa n'umututsi uri mu gihugu noneho intambara tuyirwane muri ubwo buryo kuko hari ikintu cy'uko na mbere muri za mu ntambara zo muri za 62 y'inyenzi zabaga zateye 66 kandi Habyarimana icyo gihe yari umuyobozi yari mukuru mu ngabo nawe ubwe hari n'ubuhamya yigeze kwitangira avuga ko intambara bwa mbere yajyanye abasirikare kurwana mu birunga n'ahandi akiri liyetona akirangiza kwiga ishuri ry'aba ofisiye ni uko nguko babigenzaga nuko bagiye barwanana mbere yose noneho bakavuga rero bati turakoresha iyo strategy yo kugira ngo duhurize abahutu bose ku kintu kimwe cy'uko abatutsi ari abanzi bityo noneho inkotanyi zateye zumve ko bene wazo bazashira nizikomeza kandi hari n'indirimbo zahitaga mu Rwanda icyo gihe indirimbo zaririmbwaga zivuga yuko mbese inkotanyi nizikomeza ibitero nizikomeza kurwana ko ziriho zisemera bene wazo basigaye mu Rwanda birumvikana uko umututsi wari mu Rwanda utaruzi iyo biva niyo bigana uwo muntu yari nka kakanyoni mbese karitse ku nzira nka kakanyoni karitse ku nzira kuko mbese yaragoswe no guhunga hari abashoboye guhunga bakeya ariko abandi bakavuga bati siko ntacyo twakoze turahunga tugira gute n'inkinisha guhunga noneho ngafatwa biritwa ko mfite ibyo mpunga abantu baguma aho ngaho barategereza kugeza bishwe mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi muri 94 ariko mu by'ukuri iyo strategy ya mbere yo kugira ngo abahutu bose bahurizwe hamwe kuri icyo kintu cy'uko batewe n'abatutsi kandi ko bagomba kurengera ingoma yabo icyo kintu nicyo cyari ku isonga muri za strategy mu ngamba Habyarimana yahise akoresha intambara ikimara gutangira sinzi niba yena nakomereza ku zindi ngamba cyangwa niba hari icyo mugira ngo twunguraneho ibitekerezo kuri iki ngiki murakoze ibyanjye nagiye mbivuga reka duhe ijambo Jonathan Musonera ugomba kuba yasinziriye kubera ko twaritindanye nagira ngo gusa mvuge ko wa wundi na wa mukoronere umwe wa wanze kubica abantu bunyamaswa nk'uko byari byateguwe na Habyarimana ariho abaza wabyanze ni umukoroneri wari muri retraite wari warafashe izabukuru witwaga Hakizimana Ponciani wicanywe n'umugore n'abana
navuga ko ari Kabuga ariko ndumva nabonye baranditse ko yari bamwiciye i Remera yishwe na FPR nk'uko yishe umuvandimwe we uriya Joseph Ruzindana wari musenyeri wari umushumba wa diyoseze ya Byumba. Urumva rero ko mu muryango inkotanyi zagiye zica abantu benshi cyane kandi beza ari Uruzindana musenyeri nyine eveko ya Byumba ari n'uwo muvandimwe we Colonel Patient Hakizimana wanze ko Habyarimana n'akazuba kuri ishyano bica ibyitso. Nagira ngo rero musonera ufate ijambo kiriya gihe harya muri iryo kinamico wari ukiri i Kigali cyangwa se wari waragiye wari ukiri mu Rwanda ubanza wari ukiri mu Rwanda wavuga ibyo uzi kugira ngo nyine wunganire mugenzi wacu Sixper cyangwa se nanjye nibyo navuze ijambo niryawe. Urakoze muvandimwe Joseph. Reka nshimire uyu muvandimwe Musanganfura ku bitekerezo atwunguye bijyanye n'aya mateka ajyanye n'ingamba za Jenerali Habyarimana Yuvenali ya mbere Ukwakira 90 ku ngamba z'intambara. Mu by'ukuri twavuze byinshi, ibi ntabwo ari ibiganiro bishyashya tugenda twongeramo kandi twibutsa cyane cyane ku bijyanye n'aya mateka. Mu byo mwakomeje gusobanura, mu by'ukuri ikigaragara biragaragaza urwango rutangaje. Ntabasha kumenya uko nsobanura ruri deep mu mateka yacu, ruri rufite uburemere mu mateka yacu kuva mu gihe cy'abami kugeza muri revolusiyo y'59 kugeza 73 Habyarimana akorera kudeta Kayibanda, ukuntu hagiye haba ubugome ndengakamere. Iyo urebye ubugome bw'abaye 59 abatutsi bahunga, amateka twagiye tuyavuga, ukareba amateka yo mu gihe cy'abami twagiye tuvuga Rucunshu, no ku mateka yagiye aranga abami, ubwicanyi, guhakwa, kwima uburenganzira abanyarwanda, kubacamo ibice, ugasanga ubwo butegetsi kuva mu bwami bwaragiye burangwa n'ironda koko no gutsindagira rubanda rugufi no kuroha rubanda rugufi mu mahano aba yateguwe n'abari ku butegetsi. Nagira ngo rero mbwire abanyarwanda badukurikiye, hariho abakunda kuvuga ngo twebwe ngo abantu bo mwisha mukunda amateka, mukunda kugarura ibyahise, mukunda kuvuga ibyahise, wakwibaza nk'abantu bicaye ku ntebe y'ishuri amateka biza ko bakunda kwiga amateka y'ahandi, tukiga amateka ya ba Hitler, tukiga amateka ya ba Stalin, tukiga ayo mateka ko yo bayiga, noneho yacaka akaba ariyo ababera umusaraba. Kubera iki? Kubera ko hari abibona mu bami bakumva amateka ubwami ari bwo bwari bwiza bwagombye no kuba butaravuyeho, hari abibona muri Parmehutu bakavuga bati ndetse twebwe twazaniye abahutu umugisha w'uko twabakuye mu babakije ingoma ya gihake n'iya gikolonize. Kinana araza yica Kayibanda, Parmehutu arayizimya, n'abari mu butegetsi abo kwa Kinani bakibona nk'abo nk'abakiga, abandi bakababona nk'abo mu Nduga, bakabashyira mu gatebo kamwe Abanyenduga n'Abatutsi. Abandi ubu 94 Habyarimana amaze guhanura Kinani, Bambe Kagame amaze guhanura Kinani,
ibyakurikiye byabaye amahano niyo turimo tuvuga uyu munsi twagumije tunavuga no mu bihe byashize ubwo bwibone bw'abo bantu n'uyu munsi wa none bo kwa Kagame yo tuvuze amahano ya Kagame ya za ntozo ze zirahaguruka ziti mwanga u Rwanda mwanga abanyarwanda mwanga murashaka gusenya ibyo twagezeho kandi nyamara nta n'uhakanya ibyo tuba tuvuga uretse kuzamura izo mvugo z'urwango zakomeje kurema ibice mu banyarwanda zakomeje kurangira buri gihe zihitanye abanyarwanda bishingiye ku bwoko bishingiye ku turere bakomokamo ugasanga mu by'ukuri na jenoside yakorewe abatutsi yabaye 94 na jenoside yayikurikiye nyuma ubwo inkotanyi ubuyobozi cyangwa se ubutegetsi bw'inkotanyi bwari buyobowe na General Kagame n'agatsiko ke bwatsembye abahutu ibyo byose bakabyibagirwa bagahora gusa buri wese wumva wiyumva muri iyo ngoma agomba kurwanira ingoma nubwo yaba amafuti yayo yaratsembye abanyarwanda icyo ni ikibazo gikomeye cyane twagiye duhura nacyo wavuga ibya kinani bati ko yipfiriye muramushaka hiki ngira ngo Yozefu urabyibuka ko hari umuntu umwe mu bo twari kumwe mu wari umuntu wo kwa kinani mu bo twari kumwe muri RNC twigeze kuvuga iby'irindwi na gatatu atari ko Habyarimana mu mushakaho iki ko yipfiriye mwamuretse ibyo byose yego rwose ibyo byose aho biganisha mu macakubiri mwarimo musobanura neza ukuntu Habyarimana yifuzaga muri strategie ze za ngamba twahoze tuvuga yifuzaga ko ririya kinamico ryo ku itariki enye z'ukwa cumi intambara imaze iminsi ine gusa uko ryari bumufashe kwica bamwe mu bahutu yumvaga ko ari ibyitso ari abantu bamubangamiye cyane cyane abanazi ubwicanyi bwakorewe wari perezida w'u Rwanda Kayibanda n'umuryango we na bamwe mu bari bagize ubutegetsi bwo muri icyo gihe abandi bagombaga kwishwa kandi harimo n'abishwe n'abatutsi uko bo ikibazo buri gihe kibaye nibo bagomba kuvamwo itungo rimara urubanza ntabwo mu by'ukuri wibwira ngo kinani byaramunani ntabwo byamunani uko abo bantu barafashwe barafungwa abandi uko iminsi yagiye ikurikirana bagiye bicwa cyane cyane no muri jenoside hagiye hapfamo n'abahutu bari barwanyaga ubutegetsi bubi bwa Habyarimana ngira ngo murabizi ko n'uwari perezida n'uwari minisitiri w'intebe madama Uwiringiyimana Agatha na bagenzi be baguye muri jenoside muri 94 ibi byose iyo tubivuga urabaza tuti ese aya mateka yadusigiye iki uyu munsi ese wenda abari mu gihugu imbere ni ingwate zafashwe ingwate na FPR-DMI ni iki gituma bamwe mu barwanya FPR-DMI bari hanze abo abigisaba Habyarimaniste bumva ko bagomba kurwana gusa ku muzimu wa kinani cyangwa se bagomba kumuterekereza urwango n'amacakubiri abo dukunze kuvuga ko bari muri MLND-CDR bitavuze ko abantu bose bari muri MLND cyangwa abari muri CDR bari abagome kuko hari n'abagiye mu kubwo kugira ngo baramuke babeho
wakwibaza uti niki bakuye muri aya masomo ese niki gituma aho kurwanya ikibi bavuga ngo bararwanya ubutegetsi bukora ikibi nabo kandi bakora ikibi ayo macakubiri niyo atuma tugaruka ku mateka tukigisha abanyarwanda kuko kwifuza ko nyuma ya Kagame u Rwanda rwazagira amahoro umutekano urukundo bidashingiye ku bututsi bidashingiye ku bukiga bidashingiye ku buhutu bidashingiye ku butwa bidashingiye ku bunyenduga bidashingiye ku idini runaka bishingiye ku bitekerezo n'ubwuzuzanye bugendera ku mategeko no kubahiriza amategeko y'igihugu izi ngamba rero za generali Habyarimana wari perezida muri kiriya gihe urebye uburyo zari zubatse nuko igisirikare cye yari yaragikoze nk'igisirikare cy'ubwoko nk'igisirikare cy'akarere aho kuba igisirikare cy'igihugu kandi nyine niko bigaragara abaperezida bose bagiyeho mu Rwanda ngira ngo hari uretse Kayibanda n'utari ufite imbaraga hari ku gisirikare usanga cyubakiye ku muntu cyubakiye ku mitekerereze y'ubwoko n'urwango ari nabyo bigishaga inkotanyi ziteye muri 90 ngo izo nyenzi inkotanyi zigaruye ikiboko zigaruye shiku bahutu muhaguruke mwirwaniro ari nabyo byakongeje umuriro wo kwica abatutsi no gutsemba abatutsi n'abahutu batavugaga rumwe na leta kina abantu badukurikira rero ndagira ngo mbinginge bajye babanza batega amatwi bumve ibi bitekerezo ubumva afite ingingimira y'ibyo twavuze azadukosore cyangwa yandike muri message atubwira ati ntabwo nemeranwa namwe ahangaha iki gihe byagenze bityo kuruta kwandika utukana ngo ntabwo dukwiye kuvuga amateka ngo dukwiye guhuriza ngo imbaraga hamwe ngo tukarwanya Kagame gusa ngo ibindi ngo tuzabiganira ngo Kagame yavuyeho ntabwo Kagame ari ikibazo gusa ni ikibazo kiri hejuru y'ibibazo ariko gukuraho Kagame ntabwo bikuraho uko imitekerereze yacu imeze dukwiye gukuraho imitekerereze mibi yubatse mu bantu mu banyarwanda cyane cyane kwamunzwe n'ubuhake kwamunzwe no guhora dupfura tubyinira ibidashoboka wenda nibidukundira mu biganiro bizaza tuzageraho tuganira ku nkuko twabisezeranije abakunzi bacu ku bijyanye n'ingabo za General Kagame n'amateka yazo ndetse n'ubwishongozi no kwiyemera amaze igihe akoresha nifuza kuzagarukaho aho yishongoraga muri biriya bintu by'abakono abwira Gatabazi ni Gatabazi uriya wari Gatabazi amubwira amuseka cyane ngo harya nawe uri umukono ubumva mu by'ukuri ari ibintu biteye isoni y'amacakubiri nabwa bwirasi bushingiye ku bwoko uhita ububona ugasanga biranavuguruza ibyo warimo avuga wumva mu mvugo arimo avuga ati nk'uyu muhutu yigira yagiye mu bajeje atari umujiji washaka yego yego mu by'ukuri narangiriza ahangaha mvuga nti abanyarwanda bakwiye kumenya ko u Rwanda nyabwo ari igihugu gito n'icy'abanyarwanda twese nicyo buri wese agifite uruhare icya kabiri abanyarwanda dukwiye kumenya ko umuntu ari ikiremwa ntavogerwa kidakwiye kugira umuntu n'umwe ucyambura ubuzima icya gatatu igihugu
ni igihugu cyacu ntawe tugisabaho imbabazi nta ngwino urebe nta subirwino usubize ibyawe nta muntu n'umwe uturusha imbaraga cyangwa kumva ko ari we nyiri igihugu igihugu ni icyacu tugomba kukibamo tugomba kugiharanira ibyo byose tukabica murakoze urakoze cyane muvandimwe Jonathan nshuti muduteza amatwi mukomeje kumva turagana no kumusozo mu w'ikiganiro twahe nyita ingamba za General Habyarimana mu ntambara yo kwakira umwaka 1990 igice cya kabiri mugenzi wacu Sixbury yerekanye ibyabaye mu ikinamico mu kiswe cyaje kugaragara nk'ikinamico zo ku itariki ya kane ijoro ryo ku itariki ya kane ishyiro wa gatanu ukwakira 1990 FPR imaze iminsi ine gusa iteye aho Habyarimana ubwe yiyoboreye iryo kinamico aho yavuga ngo Kigali yatewe ubwo ntitwashyizemo n'irwamagana nyuma yaho n'irwamagana ariko Kigali cyane cyane ayobora iryo kinamico nyine kugira ngo abashe kwikiza bamwe mu bahutu yabonaga babangamiye politiki ye y'ivangura y'ironda bwoko n'ironda karere biza kumupfana kubera igitutu cy'amahanga ahanini noneho aza no kubihirwa kubera umuzi w'amashyaka menshi mu by'ukuri yari yaratangiye ariko ataremerwa nk'uko rero twabivuze muri kino kiganiro twavuze ko uno munsi dusesengura birengejeho izo ngamba za Habyarimana yakoresheje n'umusaruro wazo tunazirikana ibiriho mu Rwanda no mu Banyarwanda muri kino gihe aho bigaragara ko FPR Dima ya Kagame itakuye amasomo ku byatumye Mende Cedric Habyarimana yore ku Rwanda muvandimwe wacu Musonera amaze rwose kubyerekana neza yuko tugamije gukomeza kuburira Abanyarwanda haba b'imbere mu gihugu haba b'inyuma yacyo kubera yuko ngo bijya gucika bica amarenga hari ibigaragara yuko ntacyo amasomo yasigiye Abanyarwanda babibe b'imbere mu gihugu wa inyuma mu gihugu nagira ngo Sixbury usoze rwose ufate umunota nk'umusoze ko twavuze ko ikiganiro tuzajya tukigira kigufi utayo ntambara ubwayo nayo tuzayivugaho uko yagiye igenda abo Habyarimana yagiye yohereza ku rugamba bamwe bashaka kubikiza mu by'ukuri bwa bugome nyine gukorana urugamba ubugome udakunze Abanyarwanda ushaka gusa kureba ibyatuma uramba ku ngoma byamukururiye rero ibyago binabikururira Abanyarwanda nk'uko n'ibiho bigaragara mu Rwanda rw'uno munsi nabyo bishobora tutaroye neza kuzakura ibyago bingana n'ibyo ngiyo twagize muri ya myaka ya 90 Sixbury wasoza n'utumwe rwose tukazasubira vuba dukomeza nyine kino kiganiro urakoze cyane ndagira ngo kandi nshimire Jonathan Musonera ku busesenguzi yakoze reka tugane ku musozo nk'uko byifuje ikindi muri izo ngamba zo mu ikubitiro Habyarimana yanashatse gukubura gucisha umweyo mu gisirikare kugira ngo nk'uko mwabikomojeho igisirikare yacyubatse kuko yaragifitemo ububasha buremereye cyane kuva igisirikare cyatangira kugeza apfuye mu by'ukuri cyari igisirikare cye ku buryo mu by'ukuri amaze no gupfa icyagaragaye nuko n'icyo gisirikare cyabaye nka za mpinzu kizabuze urwiru ku buryo kubona bakiyobora ngo bahurize hamwe imbaraga noneho bashobore guhangana n'ibitero byari ku mpande zitandukanye ntabwo byashobotse kubera iki iteka nyine icyo gisirikare cyubakiwe ku muntu umwe uwo muntu amaze kuva mu nzira igisirikare cyose gisa naho kikubise hasi ni ukuvuga rero iyo politiki yo kugera no mu gisirikare bazitira ahantu hose ho kugira akantu gatambuka katanyuze muri wa mu mubirikira abashoboye gutambuka nabo baratoratoye bamwe babagira ibyitso ugasanga abantu b'amajoro babahindura ibyitso ako kanya intambara igitangira
abandi bakagira ibintu by'ubutumwa batanga ingero nk'abamaje umutambuka abamaje urusaba kunzi n'abandi bahimbira ibintu ingero nk'izo utanze numva zihagije ndatwazana kugeza no kuzindi nibiba ngombwa ariko tuzabigarukaho ni ibintu rwose byahise bikorwa ku kanya abo bantu bahinduka ibyitso bakavuga yuko ngo babahaye amasasu bashyira bajyana ku rugamba noneho ahubwo ngo bakashaka kuyashyira kuyakatisha ngo bayashyira inkotanyi ku buryo bavugaga ibyo babariga bumvaga ari ibintu biteye ubwoba cyane ukavuga uti uyu muntu ni umugambanyi koko nyamara biza kugaragara yuko babeshyerwaga nyine baziraga inkomoko n'ibindi baba bapfa nk'ubusambo bwa baserubwa n'abandi nk'abo ngabo. Ikindi nanone rero ni uko abo basirikare bagiye babashyira imbere ku rugamba kugira ngo nyine nibinagenda nabi bitwe ko aribo nyine bavuga ngo nibagende bahangane n'inyenzi zene wabo ariko banavuga bati nibinagenda nabi hagira ubibazwa bityo banashaka n'abandi basirikare noneho mu nduga rwose bajya gushaka abana b'abasore hirya no hino ku bwinshi kugira ngo babe bya bindi mu Gifaransa bita sherakano babandi bashyira imbere nyine kugira ngo baraswe bamenye aho umwanzi ari. Abo bantu bagiye babafata ku bwinshi babajyana rwose mu gisirikare imirimo yabo yari iyo ngiyo kubashyira ku rugamba imbere kugira ngo nyine batambuke nibaraswa bamenye aho umwanzi arasiye. Ibyo rero biri mu ngamba zikomeye za Habyarimana intambara itangira tuzabigarukaho ubutaha wanusabye kugana ku musozo. Nagira ngo mbashimire mwembi nyine iki kiganiro dukoze kandi nshimire abadukurikira mbizeza ko tuzakomeza ubusesenguzi bwacu kuri iki kibazo. Hari abibaza bati se ibi ngibi murabivuga ngo bimarire iki abantu? Nibyo Jonathan Musonera yasobanuye, amateka ni isoko y'amasomo akomeye cyane. Kuba Abanyarwanda tuvuga bakoze revolusiyo y'itanu n'icyenda batarakuye amasomo ku mateka y'ingoma ya cyami ngo bakuremo amasomo y'imitegekere yabayeho yatumye igihugu kigera aho ngaho, ayo masomo batarebye niyo yaje kubashibukana muri 73. Kimwe nuko na Habyarimana nawe amasomo atakuye aho hose ariyo yaje kumuhitana muri 94, nkuko n'inkotanyi nazo amasomo zitakuye muri ayo mateka yose ariyo azazishibukana muri iyi minsi. Ni ngombwa rero ko ibi bintu by'amateka tubivuga tukabitsindagira kugira ngo dusobanukirwe neza ibintu uko byagenze, noneho tunarebe mu by'ukuri burya hari n'ingamba abantu bakoresha iyo habaye ikintu iki n'iki, noneho ukareba uti inyuma y'izo ngamba hari umutima uteye ute, kugira ngo umenye ubumuntu bw'abantu umenye mu by'ukuri n'ubushobozi bari bafite bwo gukora imirimo bakoraga. Nagira ngo yanasoreza aho ngaho tuzakomeza ubutaha. Murakoze. Urakoze cyane muvandimwe Sixperi, arakoze umuvandimwe Jonathan Musonera utamateka rwose agomba kutubera isomo. Ikindi ngo utazi yava ntamenya niyajya. Muri kino kiganiro ingamba za Jenerali Habyarimana mu ntambara yo kwakira 1999 igice cya kabiri tushojeje hano, mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe, nkaba mbashimira kuba mwakomeje kutwumva, kuba mukomeje kutwumva. Mwari kumwe kandi na bagenzi banjye Sixperi Musangamfura na Jonathan Musonera. Muramukire aho bwije naho bukeye, namwe mwirirwe neza. Nahuta.